ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe click asuku media tv uyu na muhungu w'abanyarwanda Jesus Kizo wamipanga icyogere mu nkuba ngira ngo nkuko mubibona iruhande rwanje rw'iburyo murahabona umubyeyi uri kumwe n'umwana we aje kutubwira ibibazo yagize ndetse akaba yaje hano kuri kasuku media kugira ngo akorerwe ubuvugizi ndetse anahabwa ubufasha kuba bishoboye ndetse banafite umutima wa kimuntu wo kuba bafasha ikaze mama murakoze yego bakwita nde ukanize mana sifrona aho nuye aho utuye nuye mu murenge wa Rukira mu karere ka Ngoma mu mudugudu wa Rugaragara yego Ngoma ni mu kahe karere mu burasirazuba mu karere k'iburasirazuba mu ntara y'iburasirazuba yego wazindutse nazindutse maze gihe mvuza umwana namuvuza kubera ubushobozi nagenda bikanga aho nongeye byongeye bihagurukiye nkongera nkasubirayo bikanga amafaranga agenda mbana make none ndasaba ubufasha bwo kuba bamfasha gukomeza nkamuvuza nagiye kwa muganga baranca amafaranga yo kumuvuza bari kuguca amafaranga angahe miliyoni 5 zo kugira ngo bamuvure akire kugira bamubage akire ugira mituweli mituweli ndayifite byatangiye bite rero yavutse nabyo ukakura akagenda bikura biramurya kagera igihe kurya bikanga abana nabwo gutyo nyine byanga byanga none ubushobozi bumaze kundangirana basambu naragurishije nta kintu nyifite papa we nabwo turi kumwe arafunzwe bakubwira ko ari iyihe ndwara indwara muri make ntagaragara je mama baravura nubwo bavura ntabwo barambwira igisubizo cyabyo ariko nyine bambwira yuko bamubaza arashobora gukira yego afite imyaka ingahe afite imyaka 12 azi kuvuga arabizi bite meza amakuru yawe byiza uriga uba wumva baragute biba biri kundyaza mu musonga ukumva birakurya cyane uba wumva se niyo bikurya bifata no mu menyo cyangwa ni ku munwa gusa mu menyo no mu itama ubasha guhekenya ikintu gikomeye nk'inyama ape n'utuntu tworoshye nk'igitoki cyoroshye n'icyo wakwifuza cyangwa se n'icyo wasaba abanyarwanda muri rusange badukurikira nasaba ko bafasha kumvuza mama none se akivuka akiri umubebe nibwo byatangiye kuza cyangwa byaje atangiye kugira imyaka yavutse biriho ariko atari binini ari gatonya ukakora bikagenda bikura bikura bigenda bimurusha imbaraga ari nako bigenda bibyimba bibyimba waba waragiye se mu bavuzi ba kinyarwanda ko njya numva ngo nabo bajya bashobora kuvura naho nagerageje kujyayo biranga wamujyanye hehe na hehe kumuvuza namuvurije Kanombe muvuriza CHK nagiye na mu ivuriro rya Kirehe na Ngoma muri Kibungo nta bitaro ntagezeho ariko ndabona kugenda rwara nise yego nayo igomba kuvuzwa kuba ufite mituweli rero ugomba kureba ukuntu bikemura hakiri kare niwe wenyine ufite cyangwa afite bakuru be nawe umuntu abe afite mukuru wa mwenya na mushiki umwe bo bafite imyaka ingahe umwe afite 16 umwana wa mbere uyu ni umukurikira akwandika aherutse kubera gafite imyaka 2 n'amezi 5 ukabyara munsi miliyoni 5 bakagwa ngo bamuvurira he se hashika ndose na transfer bagwaye ko nzi ko mituweli iyo ufite mituweli ukajya kuri centre de santé byabananira bahita bohereza umuntu se hashika byagenze gute nto hano se hashika mfite rendez-vous yaho yo ku itariki 5 6 zo kwa 8 ko rero mu minsi yashize n'ubundi niho narindi hari imiti bari bamuteye ahubwo mbonera imira rushaho
kumurushaho kumubyimbya cyane akambwira yuko bamubaze yenda aribwo yakira ubu se ni wabo waratinze mama ibaze kugeza aho umwana agera ku myaka 12 y'amavuko ukaba waramurangaranye gutya byagenze bite akivuka nabibwiye muganga nimara kubona ko afite ikibazo maze kubimubwira ambwira ko azakira abantu umuti ntahana kuko namubyare kwa muganga ariko ntago bamumbazemo aramwibyasha ubwo bikomeza gutyo bambwira ko nzajya kubonana na dogiteri yujuje amezi atandatu mbonanye na dogiteri nubwo bahise batangira kunyohereza i Kigali sehashika ubwo sehashika nahageze bamucisha mu cyuma igisubizo ntacyo bageze bambwira ngo havuyemo iyi ndwara ababaza se no havamo kanseri muzabimbwira ati tuzabikubwira nta kibazo n'ubundi bahise banyohereza i Kanombe i Kanombe mbayeyo nabayemo amezi abiri bamukoraho inyama bajya kuyipima iyo nyamirabura birangije barongera bamukoraho iyindi baramubwira ngo nzagaruka kureba siwe nsanga igisubizo ngo nikiraza ubwo nongeye gusubirayo nabwo nsanga nakiraza ubwo ubushobozi bumbana buke sinigeze njya kureba igisubizo cyabyo none ndicara aho nongeye kongera kubona byongeye byanze arifata kongera akabyimba cyane n'amasa akafatana ndongera ndamugarura mugaruye rero ubwo njya kumuvoreza nanone se hashikane ubu niho ndi none se mu ishuri se abasha kuba yakurikira kuko ndabizi neza ko umuntu yarwaye nk'aha ngaha no kuba byamuviramo kurwara umutwe ari ibintu byoroshye cyane so mu ishuri arakurikira gukurikira ni gakeya kora no kugenda yitinya abandi bana bamuseka bamunegura umwe akajya yanga kujyayo nkamubwira ko agomba kuzajya agenda akabona yuko ari nawe ari nk'abandi akega bishoboka ngo twaba turi kwa muganga ubwo ntiyiga nk'ubu n'ibizamini nabyo yakoze twaje kwa muganga akoze ibizamini bitatu ibindi byose nabyo yigeze akora ubu yigaga mu mwaka wa kane w'amashuri abanza bigiye binteye impuhwe n'izinkubeshye harya ngo ubungubu igikenewe gukorwa cyane kibanze ni ikihe kumubaga ikibazo cyabaye ubushobozi bw'amafaranga kandi aho duturuka n'amatike nagenda nabura n'ayo matike nkagenda nkicara aho nyabone nkongera nkagaruka nkasubukura ni nako tugenda tudindira kubera n'ayo mafaranga batugenda batuca none se waba waragiye mu buyobozi ukababaza niba wenda ari cyo bagufasha kuko wari kuntu imirenge cyangwa se wenda mu karere bashobora kuba bagufasha waba waragiyeyo mu karere nagiyemo njya kwaka icyangombwa cy'uko ntishoboye ako ineye inkunga yo kudufasha ku mafaranga yo ntayo byo badufashishije nabasabye icyangombwa cy'uko tutishoboye papa wiwe afunzwe barakima ntako batagize ubu nibwo bushobozi nari nkigenderaho ariko nyine ubwo habaye ikibazo cy'ayo mafaranga nyine amazina yawe harya ngo witwa Mukanizeyimana Sifrone Mukanizeyimana Sifrone ni nayo nimero iri kuri momo yawe yego kuko ngiye w'ikintu ndi bugukorere urumva nandi ubushobozi ntago bufite buhagije wenda nshobora kuza kukurebera itike gusubizayo yego ariko noneho imbere y'abanyarwanda n'abanyarwandakazi nagira ngo wenda ubabwire ko inimero tanze ari nimero yawe ubufasha butazancaho ngewe amazina ari kuri momo yawe anahuye neza na nimero ya momo ndagira ngo wenda ubivugira aha ngaho ureba abanyarwanda singira ngo wenda hazagira umuntu uzavuga ngo uwitwa Gasuku yariye amafaranga y'umwana ugomba kujya kwivuza siko bimeze cyangwa se yariye ubufasha bw'umwana ugomba kujya kwivuza noneho wenda ubutaha tuzagora ikiganiro ushimira wenda baba baragize gute baba baragufashije ariko jyewe rwose wo kabyarawe icyo nshoboye magingo aya ngaya nuko nagutegera ugasubira ukaza kuza gusubirayo urikumva ugategereza ubufasha bw'abagira neza bashobora kuza kugira gute bashobora kuza kugufasha abamukose ongera usubiramo amazina utangira nimero ya telefone kugira ngo babihuze neza batazava ngo nariye amafaranga ya y'uyu mwana nitwa Mukanizeyimana Sifrone ntuye mu mudugudu wa Rugaragara umurenge wa Rukira mu karere ka Ngoma intara y'Iburasirazuba nimero yanjye ya telefoni 0788 422 9406
iyo niyo nomero yanjye ya telefone. Mana nyagasani, uzi ko nabibonye njyewe nyinjira hano mitangira ubwoba no rwose utafasha uyu mwana we yaba atagira umutima wo gutabara. Bijya bigutera umutwe nijoro? Bijya bigutera umutwe? Ukababara cyane? Narara nicaye. Ujya ubasha kubona suku ukina n'abandi bana? Gake gake. Ubundi buribwe bujya bukurya ni gute? Kuribwa. Kuribwa cyane. Bihora bikurya buri munsi cyangwa se igihe bijya bihora nyine ntibikurye ukumva nyine umeze neza nta kibazo? Hari igihe bindya, hari n'igihe bitandya. Ariko nyine umuntu akozeho byagutoneka? Yego. Mama. Karame. None se ni buri munsi biba bimeze bitya? Hari igihe birengaho. Cyangwa hari igihe bibyimbukamo gake? Hari igihe birengaho bikabyimba cyane. Hari igihe bibyimbukamo gakenya ariko ntibijye munsi yahangaha hari. None ubu ntabwo byaba byarafektinze byarakoze kumenyo ku buryo bibuza nk'amenyo kuba yagira ikintu akora nk'amenyo yo hejuru? Kumenyo nta kibazo hafite. Kandi mbona hirya nta menyo ahari? Amenyo ariyo. Yose. Amenyo ariyo yose bana? Ahubwo byarayatwikiriye ku buryo atabasha kuyakoresha ko mbonye hari iyindi ntuza. Byarayatwikiriye inyama yabaye nini irimo imbere. Ubwo ntibijya bituma wenda wiruma rimwe na rimwe? Hari igihe niruma. Bikakurya cyane noneho kurushaho? Muganga se yakubwiye ngo iki? Ambwiye ko ari ugushaka ayo mafaranga bakaza kuzambaga. Ujya wizera Imana mama? Nizera cyane. Kuko n'ubu nizera yuko n'ubundi tukiri kumwe kuva izisanki mufite. Numvaga ntakagombye kuba ngejeje izisanki muri kumwe nawe. Njyewe ndahamya neza ko kubera Imana nizera ndetse n'iyo wizera twese tuyihuriyeho abanyarwanda badukurikira bari buze kuza kugira impuhwe, nibura niyo bagenda baguhereza igiceri cya 5, igiceri cya 2 uraza n'ubundi kuza kubona ukuntu uyu mwana avurwa. Yego. Ntako Imana iri bubitagize. Nibyo rwose nibyo nkwijeje kandi biraza kuza kubaho. Yego. Wese wizera Imana? Yego. Usengera hehe? Mu Roma. Mu Baroma? Abanyagatolika. Eh, iwo wanyu mubita Baroma? Eh. Ariko arya bamwita? Nizeye Imana Jean Baptiste. Jean Baptiste? Ako noneho nawe ibintu mwibirasekije. Ujya ubasha guseka se? Wapi. Ukasamura umunwa nk'uko kwanjye? Gake gake. Mujya guturuka ingoma bakubwiye ko muje kureba nde? Ngo batubwiye ko ari ngo menya ngo umwami w'abagore. Ariko Jean Baptiste nawe urasetsa cyane. Umva ndagira ngo noneho utubwire akantu uzi gasekeje kugira ngo nibura basi n'abantu bavuga ati Jean Baptiste nubwo arwaye ariko nibura ajya yishimamo. Mbwira akantu uzi gasekeje uzi. Akantu k'agakuru uzi gasekeje. Nk'umunyeshuri. Nk'umunyeshuri nyine kugira ngo numve ko ujya ukurikira nubwo urwaye. Nk'uko bambwira ngo nkurikire neza. Oya nyine akantu mwarimu cyangwa se wenda undi munyeshuri mugenzi wawe yaba yarakubwiye nawe ukumva karagusekeje? Mama nta kantu uzize ajya kubwira mu rugo kagusetsa kuko hano arimo aragira isoni. Gerageza nk'umunyeshuri. Arimo ashaka kubivuga akabigumana. Katenda gituganire rero kumwe na mukuru wawe. Ubwo Jean Baptiste ugiye kunkoza isoni koko? Ari gushaka kubivuga ariko akabigumisha. Niko.
karakunaniye neza neza urabona n'umuntu akora amasiporo ngo ubone bisekeje na akundiye imikino akunda gukina umupira ameze gutya arakiniye bitabaye bibi cyane jambo ati ngo ugikina umupira ra ukina kuri kangahe kuri gatanu ukabafunga neza neza cyangwa nawe uri cyambo ujya bagucaho uraryamana nabo neza rwose niba gucike bwa nyuma na nyuma muheruka gukina babatsinze ibitego bingahe kimwe ya bibiri akurumva niwe bacagaho rero niba ukina kuri gatanu bakaba bagucaho uri cyambo urumva utari icyambo ikina kuri gatanu rero urumva ntabwo uba ugomba kureka umwataka ngo aguceho sibyo araza ugahita umurambika hasi ubundi nicyo gatanu akora ariko ntukamurambikire hasi mu rugo rw'amahina ahantu mu nyezamu ari ntukamurambikire hasi jya umusanga imbere ho gato uhita umurambika hasi siko bimeze ariko ntukamukorere ikosa nyine ngo umukoreho n'akaboko umukubita iki takire agahita aryama hasi ugafata baro ukayisubiza imbere siko bimeze ndakeka ari ibi sibyo ra kandi mwakoze cyane namwe murakoze yego igisigaye rero nuko wenda abagira neza baraza kuza kugira ikintu bakora kuri nimero yanyu muragenda mubibona yego kandi tuzagenda tugirana communication turebe wenda uko umwana twamuvuza bikiri mu maguru mashya sibyo yego ndabona rwose ari urumva afite n'igihugu akamaro ejo n'ejo bundi azasimbura gatauti sibyo ra yego nuwe mukiyo mu mavubu ukunda rayon sport nyine ukunda uwe mukinnyi mu mavubu ogera nawe ushaka kuzaba nkawe ikindi kintu ukunda mu buzima ni iki kwiga ukunda kwiga ubutaha uzaba wakangahe wambere kandi wananiwe kumpa n'akantu kansetsa nanjye kugira ngo mbimenye nk'umwami w'abagore urumva utamfubije ngakambwire basi none nanjye ngende nishimye ngo Jean Baptiste urumva ze koko wakabyara urumva koko atari ikibazo kandi nari kuzagushakira baro uzajya witorezaho ariko nta kibazo mama reka rero tubareke mugende twe kubavugisha menshi koko kuvuga byinshi ntabwo ariko gutuma wenda bagufasha ibyo wavuze by'ibanze birahagije ndetse umuntu wese ufite umutima wa kimuntu kuba yagufasha rwose ni ibintu byoroshye cyane kandi murakoze murakagira imana ndetse icyo nkwijeje cyo nuko umwana agomba kuvuzwa sibyo akase asante sana bantu baho umugisha namwe